Tubahaye ikaze kuri igihe spot. Twizere ko aho muri hose mukomeje kugira ibihe byiza. Uyu munsi dufite inkuru idasanzwe aho Nizeyimana Mugabo Olivier wayoboraga Ferwafa yamaze kwegura. Niba ari washyikirije komite nyobozi y'iri shyirahamwe yavuze ko ku mpamvu za mbere ari impamvu ze bwite arizo zitumye iyegura kuri izi nshingano, kandi akomeza avuga ko ari impamvu zimukomereye cyane. Avuga ko ashimiye komite nyobozi n'abakozi ba Ferwafa bari bafatanyije kuyobora, ashimira abanyamuryango, abakunzi b'umupira w'amaguru n'abafatanyabikorwa muri rusange, ndetse n'ubuyobozi bw'igihugu ku cyizere n'imikoranire myiza bakomeje kumugaragariza mu gihe kitari kinini amaze muri izi nshingano. Mugabo Olivier yayoboraga Ferwafa guhera muri Kamena 2021, aho yagiye kuri uyu mwanya asimbuye retired Brigadier General Sekamana Jean Damascene, nawe weguye muri Mata uwo mwaka. Muri ayo matora yabaye kuwa 27 Kamena 2021, Olivier wari uvuye ku mwanya wa Perezida wa Mukura yari amazeho hafi imyaka 10, yatowe nk'umukandida rukumbi ku bwiganze bw'amajwi 52-59. Hari nyuma y'uko Rurangirwa Rubi bari bahanganye yagize gutya kuramo kandidatire ye habura iminota mike cyane ngo amatora atangire, avuga ko yaranyuranyije n'amategeko. Haribazwa byinshi ku bwegure bwa Nizeyimana Olivier winjiye muri inzu ya Ferwafa afitiwe icyizere ugendeye kuri experience y'imyaka 10 yari amaze ari Perezida wa Mukura, ukagendera ku bibazo byinshi yari aziba muri uyu mupira nk'umuyobozi wari ufite ikipe kandi igihe kitari gitoya. Mu minsi ishize nibwo abanyamuryango ba Ferwafa batangiye gutekereza uko bakweguza Nizeyimana Olivier, kuko yananiwe kwirukana umunyamabanga we Muhire Henry. Ikimenyetso giheruka cyerekanaga ubu bushake ni inama no yahuje abayobozi b'amakipe ane yabaye ubwo Rayon Sports yatsindaga Bugesera muri weekend ishize tariki 16 Mata. Iyo nama yari irimo Kakuza Muriza Charles KNC, Perezida wa Gasogi United, irimo Perezida wa Rayon Sports Uwayezu Jean Fidel, harimo Gahigi Jean Claude wa Bugesera, ndetse na Haji Mudaheranwa Perezida w'ikipe ya Gorilla. Muri iyi nama no yabereye muri stade ya Bugesera byaganiriweho harimo ibyemezo bigomba gufatwa mu gukemura imikorere mibi iri muri Ferwafa, aho igihe yamenye amakuru yuko iyi nama yagarutse ku ikusanwa ry'ibitekerezo ku mpinduka abanyamuryango bifuza gukora zizava mu byemezo bizafatirwa mu mwiherero w'abanyamuryango ba Ferwafa wari utegerejwe tariki 22-26 uku kwezi. Mu gihe iyi nama yategurwaga hikubisemo amafaranga yatanzwe n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA ibintu bihumira ku mirari. Tariki ya 17 uku kwezi nibwo Ferwafa yakira 284,000 by'amayero ahwanye na 335,000 by'amanyarwanda avuye muri FIFA, bitewe n'aho Amavubi yageze mu rugendo rwo gushaka itike y'igikombe cy'isi cyabereye muri Qatar umwaka ushize. Ferwafa yanzuye ko aya mafaranga agomba kugabanywa abanyamuryango, aho ikipe yo mu cyiciro cya mbere yagombaga guhabwa 5,000,000, iyo mu cyiciro cya kabiri igahabwa 3,500,000. Amakuru igihe yamenye ni uko ubwo Minisiteri ya Siporo yamenyaga iby'aya mafaranga yaje gusaba Ferwafa binyuze kuri imeri iyibwira ko azifashishwa mu bikorwa by'ikipe y'igihugu y'abagore ndetse n'ikipe z'abato. Uruhererekane rwakurikiye ikururana ry'ikibazo cya Rayon Sports n'Intare mu gikombe cy'amahoro cyaje guteza urunturuntu nyuma y'uko Gikundiro yikuye muri irushanwa, ariko ikaza kurisubiramo mu buryo butavuzweho rumwe. Nyuma yo gusubika inshuro nyinshi, uyu mukino wari uteganyijwe uyu munsi kuri uyu wa gatatu, ariko byarangiye utabaye kubera ko ikipe y'Intare itemera ibyemezo bya komite y'ubujurire ya Ferwafa, bityo birangira ekipe y'Intare itabonetse ku kibuga Rayon Sports ikaba yayiteye maka. Rayon Sports igomba kuzahura n'ikipe ya Polisi mu mikino ya 1/4. Ntibiramenyekana niba Nizeyimana Olivier ashobora gusubira mu ikipe ya Mukura yahozemo, gusa amakuru yizewe ni uko uyu mugabo atazigera ajya kure y'umupira w'amaguru kubera ko afite na gahunda yo gutangiza ishuri rya ruhago. Nyuma yo kwegura kwa Mugabo Olivier, inshingano zigomba gusigara na Vice Perezida we wa mbere Habyarimana Marcel, kugeza aho hateraniye inteko rusange ikemeza ugomba gusimbura Nizeyimana Olivier.